Byaba bitwaye iki? Seri, twicare gato numva. Nawe nakwicara nasabwa. Nyine tugiye kwicara basi nk'iminota 3. Wapi, ntibishoboka, ntabwo ngiye nkicara ahantu hasa gutya. Please, ariko ntabwo ese mba ndi kukugora? Uri kungora cyane. Ari wowe se wakwicara mu itaka? Naribi kanzana akantu hano ruguru twicare agakoma, sibyo? Mfasha, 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 mfasha. Nari Sawa. Kajya kukazana. Naribi. Si agatebe se kari bwuke? Zana na phone mo. Gusa kuza kumugeza hano ku muhanda nawe ntabwo biba ari sawa. Ariko nibyo byiza. Wapi, nta bwiza burimo aha. Si reka nkubwire, ese ubugira ngo tujye mu gishanga, kwicara mu bishanga ahantu haca n'imodoka? Ntabwo nkubwiye ngo wicare mu gishanga. Hano nyine Ugenda. N'imodoka ziba zinyuraho uzibona. Imodoka se ninde wakubwiye ko nabuze kureba, nabuze ahantu ndebera imodoka? Mu bishushanyo ariko. Ntari zino muri binyuranye. Phone ujya uzibona, ariko nyine nibwo bwira nyine icyari gitumye mwicaza hano. Hari ikintu nari ngiye kuvuga. Mwebwe ubwo nta soni mufite kuza kwicara mu muhanda? Reka ye. Chérie, reba, reba uriya muntu. Uwuhe? Reba uriya muntu. Ntawe ndi kureba. Ni umutwe. Iryo komo riciye mu murima wa sosha cyangwa ni uwa nyina? Winga iri kuvuga ngo iki? Ngo iri kuma? Twigendere. Turashize none. Ese mwana ko muri kwirukanka abaye? Ubwoba umuntu ugaragara umutwe. Yaha. Twigendere. Umutwe, umubiri, umuzimu. Reka ye. Umuntu ufite ubwoba ariya hejuru. Akomera n'umugore wicaye nabi ngo ngwiki ngo umutwe nk'umuntu akomana mu buzima bwanjye. Kababwiza ukuri, njyewe n'ibikora segisa umuhungu wa Dawidi bazamusiga akazi karenze karenge gakize aka Mr Bean cy'umugezi kure y'urwaje mutatanyamo Eugene ngo umutwe ngiki man banza. Mutwe mu banki. Bambwire, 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 bambwire. Mwabonye mu Njyewe ibyo ngo uyu umutwe. Muramuzi icyo akora? Ahubwo bebe reka nkwize ukuri, banza abo bantu bari gukina comedy aha ntabwo ari muri Johnny's comedy aho mwaje gukina comedy. Reka mbabwize ukuri, njyewe nimugende munyere ku uwo muntu, njye nkwereke ibintu. Nawe jyayo, nawe jyayo. Barabure, barabure. Nawe jyayo. Mwagize ngo ni ibintu byoroshye. Nawe tubemeze. jyayo. Icyo afite se ahubwo? Ah, icyo afite. Mwakibonye? Wamubonye? Mwese reka Mwabonye? mugende munyereke njyewe umuntu tugende. Mwakibonye? Ibyo se ni ibiki? Iyi ni imbunda ya karabutaka. Reka sha, ibyo murabizi mwebwe, imbunda sikubita umuzimu. Yamwica se ntagapfa? Uretse gusa njyewe nawe baby banza banampeze, ngiye kubanza mbiyereke uwo ndiwe, uwo ndiwe. Reka mbiyereke, mbereke akantu. Kutaka twereke. Ntabwo birarangira, ntabwo birarangira, ahubwo akababwiza ukuri. Ko bikunaniye. Njyewe mugende munyereke uwo ndiwe. Wowe jya imbere, jya imbere, jya imbere, jya imbere. Itore mbere, itore mbanze mbereke ese. Ubwo se Oya, ariko njyewe bitewe n'uburyo Reba chérie wawe. Arabizi. Njyewe ndumva ushobora kurwana n'umugore uyu nguyu. Mani, reka mbabwize ukuri. Ibyo bintu ntabwo bibaho. Reka mbabwize ukuri, njyewe nakubitiye papa umuzimu, mukubitira papa ubyara papa we, papa wa papa we, papa ubyara papa we, kaka wa kaka we, kaka ubyara kaka we, kaka ubyara kaka we, kaka ubyara kaka we, bose bose ndabakubita. Uri kumva? Njye ni mu ngezo, njye mbereka akantu, njye ndibwikorere njyewe. Njye ni mu ngezeyo. Niki ngiki ni niki ngiki niki ngiki niki ngiki. Oya, warasaze, ntabwo ari we, ntabwo ari we, ntabwo ari we. Nagize ngo uyu nguyu. Oya da, kwica abantu bigendera mwa. Mujye kunyereka uwo muntu ngewe. Mana, reka bababwire. Jya imbere, reka njye imbere. Jya muze mumunyereke. Muzabereke, muzabereke. Ahubwo ni he? Manuka. Bariya umunsi wabo wo gupfa ari nkaho wageze. Ujye ureba ukuntu abantu bapfa. Kandi nawe uri kubakurikira. Komeze mumanuke hepfo. Hepfo ku ikoma. Manuke ku ikoma. Ese abantu bavuga ni hehe? Ni kuri iryo koma. Iryo ngiryo riri aho ngaho. Kuri iryo koma. Komara. Aka gakoma. Aka. Jesus! Inkoni yanjye si ubwo muyishaka iki? Jesus! Yaha, turashize noneho. Sheri. What? Sheri. Ugize ngo mundasire. Mundasire. Seka ye. Turashize noneho. Izagorana.